Inkuru mbi yongeye kumvikana mu karere ka Kayonza, abagabo bakoraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro barenga benshi cyane bagwiriwe n'ikirombe, umwe ahita apfa abandi barakomereka. Ni mu gihe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butari bwemewe. Iki kirombe ntabwo cyari cyemewe n'amategeko. Ni mu gihe umuntu wari uhagarariye kino kirombe cyangwa abagicukuragamo bikoreraga ku giti cyabo bafatanyaga bagacukura ibyo bakuyemo, aho byagurishwaga ntabwo yigeze hatangazwa. Ni mu gihe abantu bakomeje gukora amahano cyangwa amakosa menshi cyane bakishora mu bintu byabaviramo urupfu. Bamwe mu batuye mu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyaruguru baravuga ko bahawe umuriro w'amashanyarazi uturuka ku mirasire y'izuba, none iyi mirasire ikaba yarapfuye. Ni mu gihe aba baturage batagicana, mu gihe bahawe ino mirasire bazi ko ariyo nsingi cyangwa iterambere ry'ubuzima ryabo, ariko iyi mirasire ntago icyaka, iyi mirasire yarapfuye. Ni mu gihe bavuze yuko bagomba kwitabarwa nabo bakajya bacanwa bagahabwa umuriro w'amashanyarazi cyangwa bakaza bakabakorera bino bintu by'imirasire. Yari incamake y'amakuru nge mugiye kubana Twurinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banzi ku izina rya Kidasamura Movie. Ni mu gihe tugiye kubabwira amakuru arenga 15, ndetse zo n'incamake twari tubanje kubanyuriramo, ariko amakuru yo tugiye kuyarambura kugira ngo mujye mumenya akantu ku kandi. Kora subscribe kuri Kidasamura Movie nimba utarakanda subscribe, kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ugize ikibazo cyangwa ushaka gutanga igitekerezo watwandikira 0784028885. kandi ikindi muhawe ikaze, reka turambure amakuru mu buryo burambuwe. Murabizi yuko tubagerere tukabazanira amakuru agishyushye. Kayonza, abatuye mu murenge wa Rukara bavuga ko ikirombe cyagwiriye abakoraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe, umwe ahita apfa abandi barakomereka. Mwumve ko ubu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ntago byari byemewe. Reka tugaruke mu karere ka Nyaruguru. Bamwe mu batuye mu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyaruguru bahawe umuriro w'amashanyarazi uturuka ku mirasire y'izuba, baravuga ko yapfuye bakabura uwo babaza. Bavuga ko aya mashanyarazi yapfuye cyangwa iyi mirasire babahaye. Ni mu gihe bakomeza kuvuga ngo nyaboneka nibabatabare baze babone umuriro cyangwa bakubita umuriro w'amashanyarazi cyangwa babakore no mirasire yabo. Ni mu gihe bishyura amafaranga makeya ku kwezi cyane. Ni ukuvuga ngo baratabaza ngo baze babatabare cyangwa babakorere imiriro. Banyarwandakazi, hari ikintu mushaka kubabwira kandi mucyumve mucyiteho. Ni ukuvuga ngo iyi nkuru ijya ibaviramo isomo, cyangwa aya makuru mba nagiye mbegeranyiriza nkabahereza ajya agira ikintu abasigira. Mba nakoze bino kugira ngo mumenye ibyiriwe mu Rwanda cyangwa ibivurwa cyangwa amahano yahabereye. Buri gihe mbahereza amakuru meza, ariko mwino minsi agahenge ni kenshi mu mihanda. Tumeze neza, impanuka zaragabanutse nk'uko nagendaga mpura n'impanuka zitandukanye. Najyaga gushaka amakuru ugasanga mbonye amakuru y'impanuka nayashakaga, ariko nongeye kubabwira yuko impanuka zaragabanutse. Hamwe na hamwe imihanda yarongerewe, amakamyo bayahaye imihanda yayo. Hari indi mpanuka cyangwa itagisi yakoze impanuka, ariko iyi mpanuka ntabwo yari ikomeye cyane, niyo mpamvu natari bubivugaho. Iyi tagisi yagiye igonga igiti irangirika, abari barimo ntihajya n'umwe ukomereka, ntihajya n'umwe ugira ikibazo. Ni mu gihe Kidasamura Movie akomeza kubararikira. Aya makuru wasanga kuri BTN TV cyangwa kuri Kidasamura Movie. Aya makuru nta handi wasanga. Kidasamura bizeza yuko amafilimi nyarwanda agiye kujya asohokera ku YouTube channel yiwe, ndetse mukajya muyareba kandi mukayakunda. Imana ibaho ubuzima buzira umuze, kandi ikindi turabakunda, mwarakoze kudushyigikira. Ariko cyane cyane umuntu wakoze subscribe, woweho uri uw'agaciro cyangwa uri ingenzi kuri twebwe. Nawe utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Mwabizi ko tubakunda kandi tububaha, niyo mpamvu buri gihe tubahereza amakuru ameze neza. Twurinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banzi ku izina rya Kidasamura Movie. Ugize ikibazo cyangwa ushaka gutanga igitekerezo watwandikira kuri ya nimero tubahereza ya WhatsApp, kugira ngo tujye tuvugana umunsi ku munsi. Iriya nimero wemeye kuyihamagara cyangwa kuyandikira kuri WhatsApp, byose biremewe. Nta tegeko rihana uwahamagaye kuri iriya nimero cyangwa uwayandikiye. Mu gihe tutarakuraho kuyihamagara, uyihamagara. Imana ibaha ubuzima buzira umuze, ibaha amafaranga. Umuntu urwaye Imana iguhe gukira. Turabakunda cyane. Ciao ciao. Imana ibarinde.